na bakoro b'umotari bo hirya no hino mu gihugu baratabaza inzigo zitandukanye bavuga ko igiciro cy'ubwishingizi cyazamutse cyane ni mu gihe bari biteze ko ahubwo igiciro cyaba kigiye kugabanyuka nyuma yo kugaragariza iki kibazo cyabo inzego nkuru z'igihugu asiranse uko bayizamura cyane niko baca intege umumotari kuyigura nk'umunyarwanda dukeneye kwiteza imbere kandi umumotari aho kugira twiteze imbere turi kurushaho kumanuka ibi rero bizavamo ingaruka z'uko bamwe na bamwe bazagera aho bakananirwa kwishyura asiranse kwishyura asiranse kandi nabwo bizazamo ikibazo ikibazo dufite ni cya asiranse izamuka buri munsi ikazamuka buri munsi ugasanga asiranse ya moto ikubye inshuro ebyiri asiranse y'imodoka turi kubona ariyo maherezo amaherezo gusa twebwe batwerurire batubwire bati moto ntago zigikenewe ku butaka bw'igihugu cy'u Rwanda bamwe mu bamotari ntibemeranya n'izamurwa ry'ubwishingizi bavuga ko babeshyerwa ko aribo bakora impanuka kenshi nabo bati si twe dukora impanuka twenyine mu muhanda urundi rugero nk'ubu moto nta moto ubwayo yari yagwa hasi cyangwa ngo ikore ibiki bindi ibyo ari byo byose ni imodoka ishobora kugonga umumotari ahetse umuntu bagapfa ntago moto y'ubwayo ikora umuntu ngo yice umuntu niyo byabaho byaba ari biki none ukavuga uti moto iri mu muhanda amafaranga ikorera nangaye ku buryo yagera kuri urwo rugero rwa siranse mu mibare bagaragaza bavuga ko ubwishingizi bwa moto itarengeje imyaka 5 ubugeze ku mafaranga arenga 180,000 nawe yirengeje iyi myaka ikaba igeze ku mafaranga arenga 200,000 udashyizemo amafaranga y'imisoro nandi ntabwo ariko byari bisanzwe ubundi bitangira byatangiye tuvuye muri guma mu rugo asiranse irapanda moto itaramara imyaka 5 ikazajya yishyurwa asiranse 153,280 bikomeza kugeza ejo bundi twari tuzi ko bazabidukuriraho kubera ko ni ikibazo kiremereye abamotari birangije barongera batubwira ko moto itararenze imyaka 5 asiranse ari 181,000 hanyuma moto irengeje imyaka 5 2,220 urumva ni umutwaro w'abamotari bikoreye wakabaye boroherezwa Musabyimana Patrick akorera ubumotari mu karere ka Rubavu afite umuryango w'abantu 10 avuga ko akurikije uko ubuzima bwe buhagaze muri iki gihe bigoye gutunga umuryango bitewe na byinshi abazwa kuri moto imwe afite abana mu rugo turabona 10 urumva nkene Ni ikibazo gikomeye kigoranye cyane. Mfite abo bana bariga. Biga amasegonderi harimo nabarangije kaminuza. Ariko icyo gihe umuntu yagenaga kubitagura ibipfunsi ariko asiranse aho izamukiye. Urumva iyo misoro ku nyungu, iyo asiranse, ayo mapatente, ayo matoriza ibintu byinshi cyane moto isabwa ku munsi ni byinshi. Ku mwaka ni menshi ayo mafaranga rwose biragoye ko umumotari yayigondera kugira ngo yuzuze ibisabwa biragoye cyane biragoye barasaba umukuru w'igihugu ko yabarenganura kuko atari we nta wundi wita kukababaro kabo ahubwo icyo twifuza ni uko njyewe perezida wa repubulika hari aho tumugora njyewe ndasaba abatorwa n'abaturage abadepite abo bantu bashinzwe za asiranse bazakore imibare bavuga ati moto mu mwaka uyu n'uyu 2022 twishyuye moto indishyi zingana gutya imibare iyi n'iyi babigaragaze koko nitubona izo mbogamizi zihari noneho natwe batwemerere yuko ibyo bintu tubigira uruhare babicishe mu bitangazamakuru nkuko natwe tubona ari imbogamizi twabatureka tubikire mu bitangazamakuru ti bamotari natwe tuzemera tuyamanike tiburya asiranse tugiye kuyishyurira ukuri aganira na televiziyo y'igihugu John Rwangombwa guverineri wa banki nkuru y'igihugu ku munsi w'ejo yavuze ko kuzamuka k'ubwishingizi guterwa n'uko abamotari bakora impanuka nyinshi gusa abamotari bahakana ibi bagaragaza ko ahubwo ubari bw'impanuka zigiye kwiyongera zikaba nyinshi kubera ko abamotari benshi batazabasha kwigondera ubwishingizi bw'amafaranga angana gutya ibi bikazashyira abaturage mu kaga umwuga wo gutwara abagenzi kuri moto utunze benshi mu Rwanda biganjemo abakiri bato kuko mu gihugu hose habarurwa abamotari barenga 47,000.
Patrick Maisha, BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'Uburengerazuba bw'u Rwanda. Numuturage witwa Mukamunana Jacqueline utuye mu mudugudu w'Ubwisungane akagari ka Bwiza umurenge wa Mukarange akarere ka Kayonza usaba kurenganurwa nyuma y'uko aranduruye imyaka irimo ibishyimbo ndetse n'ibirayi. Ibi bigakorwa n'abana bereye mu kase akitabaza inzego zitandukanye ariko ntihagire igikorwa ngo aba baranduye imyaka babibazwe. Aha yarasaba kurenganurwa akishyurwa imyaka ye yangirijwe. Mfite ni cy'abantu banyangirije. Nari mfite ibishyimbo ariko naje gutangazwa nuko nsanze babirimbuye bakahatabira ibijumba kandi ari byo nari nteganyirije kuzigira ngo bazabitunga abana kuko nta bundi bushobozi mfite. Bitewe nuko nahasanze mu mudugudu naje guhamagara gitifu w'akagari ndabimubwira. Mbimubwiye arambwira ngo ibyo bintu ngo ntabwo byemewe. Ikintu nakoze naje kugira gute naje kujya kuri ribo. Ngeze kuri ribo mpageze batangira kumbwira nibyo inzu. Kuko ubushize banyirukanye mu nzu kandi ntafite ahantu njyana abana kandi iyo nzu ndimo akaba nayisigayemo kubera umugabo wanjye washaje turi kumwe ansigira abana ngo nzabarerere muri iyo nzu. None abana be bakuru nibo barimo kunyirukana muri ya nzu kandishyi ntaki bambwiye ngo ninitahire nta gaciro babihaye. Njyewe ikintu nifuza kubera ko nahinze ibyo bishyimbo. Ibishyimbo nahinzemo ni imbuto nari naguze. Mpingamo n'ibirayi ni imbuto nari naguze. Abakozi bahahinze nabahaye amafaranga. Ibishyimbo byari bigeze igihe cyibagarwa. Ubu nari ngiye kubagara. Nsanga ibishyimbo babirimbuye. Nabuze ikintu nakora, nabuze n'uko nabigenza. Nabuze n'icyo nagaburira abantu. Ngomba kunkorera kindi imyaka yanjye. Ntibayindishye, mbese nta kintu bankoreye habe na kimwe. Mu kumenya byinshi kuri iki kibazo n'impamvu abaranduye imyaka y'uyu muturage batafashwe ngo bakurikiranwe ku murongo wa telefone umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mukarange Kabanda na Patrick yabwiye umunyamakuru wa BTN TV ko iyi myaka yaranduwe kuko yahinzwe ku butaka bw'abana nyuma y'uko batsinze uyu muturage Jacqueline. Yemeza ko yasabye abaranduye imyaka kuyiriha. Imyaka ni penale. Kwigomeka ku myanzuro ni penali. Njye ntekereza aho kugira ngo tube turyanisha abantu b'abanyarwanda bavindimwe yaba uyu yatwumvaga gusaka musubiza imbuto ye kuko nta mpamvu n'imwe yarafite yo kuyitera. Aho baragenda barabaho gutegura umurima batisigaho ibindi bibiri penali kandi ugiye ugafunga abana babaho nabi nawe n'ibiki byose. Araza noneho nyuma yo gutegura umurima atera ibishyimbo. Ubwo urumva arenze no kubujyanama n'undi akora ikosa araza arabirano nateye intambwe nyirango 16. Ikibazo cy'amakimbirane mu miryango kugeza ubwo uruhande rumwe rukora ibikorwa by'urugomo nk'ibi kikaba gikomeje kugaragara hirya no hino muri aka karere ka Kayonza. Fulgence Mubashankwaya, BTN TV mu murenge wa Mukarange mu karere ka Kayonza ho mu ntara y'Iburasirazuba. Uva bugaragara werekeza mu kagari ka Karushuga nibwo ubona ko imihanda yagiye yangirika cyane ariko nanone abaturage bahaturiye bakavuga ko biterwa no kwiyi mihanda itakozwe neza. Ni ukuvuga ngo uyu muhanda ubundi kuva bugaragara werekeza hano mu kagari ka Karushuga mu mudugudu wa Nyenyeri kuko nugerageje wenda kuza n'akamodoka ke cyangwa se akamotoke ni ukuvuga ngo ugera hano wavunaguritse bitewe n'umuhanda. Hari umuhanda uri aturuka uzabugaragara uzina ahangaha bagerageje kukora umuhanda uranga uba nabi bitewe n'iki nuko badakoze za rigori neza cyangwa se ukorwa n'amaboko y'abaturage. Ubundi VUP niyikora kandi igakorwa n'abakecuru badafite imbaraga ugasanga rero bari kwikora nk'uko bisanzwe. Urabona nk'ahangaha bari barawukoze barangije kukora umuhanda bawusasa nk'ikirago kandi ubundi umuhanda uba uteganyijwe kuko bagomba gukora nka mugongo batemba kugira ngo amazi ameneke hirya no hino kugira ngo umuhanda utangirike. Murareba ukuntu dusa muri makeya, ntabwo twambara inkweto z'umweru kubera imihanda imikungugu. Iyo imvura iguye nta uva mu mudugudu ngo ajye mu wundi, no gusohoka biba ari ingorane. Aha bari kugaruka ku byo bita ibihombo bavuga ko bakunze guhura nabyo bitewe n'uko ngo iyi mihanda yangiritse. Mu minsi ishize ni ukuvuga ngo gitifu wacu w'uyu murenge yaraje kutugira nk'inama muri rusange. Ibyo yaradupfunyikiye ntabwo twabimenya nk'abaturage kuko yagarukiye mu nzira
yageza aho bita bwiza hasi ugaruka hafi y'igisirikare bitewe n'ubunyereri ko imvura yari yaguye aravunika bituma ubuyobozi bwa hano nyenyeri buvuga kuko yavunitse atagomba gushikanga urumva kuko twarababaye kandi nawe arababa urumva ko yisigiye no kwa muganga urumva ko ari imbogamizi z'umuhanda zikomeye cyane nk'ubu ngubu ntabwo turabona umusenateri adusura ntabwo turabona meya aza kwicarana natwe rero twe tukibaza neza yuko twe tutazwe muri urwo rwego rero dukeka neza yuko umunsi bugaragara izaba ifite imihanda ishamitseho igana muri aka kagari ka Karushuga bizarushaho kutumenyekanisha iterambere rambye rikatugeraho ibyifuzo by'abo baturage ngo nuko imihanda yasanwa ariko bagakoreshwa imashini bitewe nuko ngo nubundi yikozwe n'abaturage guhita yongera ikangirika nko mu byifuzo byacu turavuga tuti nibura leta idufashije ikagira mu ruhare mu kubaturage bayo nkuko nyakwa president wa republika abivuga ubundi hakagombye kuba umuhanda wakorwa na mashini akarezo zubutunganya neza hanyuma noneho umuhanda ugakomeza ukazana mu kagari ka Karushuga ndetse ukanakomeza ucano nyenyeri ukomeza za kakagati uhura na Rwimiyaga muba bifitiye ubushobozi turasaba yuko mwadukorera ubuvugizi ngamwe mwadusuye bakazadukorera imihanda natwe tukagira iryo terambere rambye nk'urubyiruko rutuye muri aka kagari ka Karushuga umunyamabanga cingo bikorwa w'uyu murenge wa Rwimiyaga bagabo Anthony nawe yemeza ko imihanda yagiye yangirika iturutse ku kuba yarakozwe n'abaturage ariko ngo nanone ku bufatanye n'ababishinzwe ngo bagiye kongera gutangira kuyivugurura umuhanda w'inyenyeri ni umuhanda wakozwe mu buryo bwa VIP ukoreshejwe amaboko ya mirimo y'abaturage bakora na hano hari igitaka kubona figoranye kubera rero ikibazo cy'imvura imaze iminsi igwayo byatumye umuhanda usa n'uwangirika kubera n'imodoka nyinshi zahacaga zikuraho umusaruro ariko ikibazo twakigezeho turakibona uko giteye ndetse tunavugana na Fair Construction yemera no kudufasha mu bikorwa bimwe birimo kureba uko umuhanda wakongera ukaba nyabagendwa uyu munsi tuvugana abatekinisiye injiniya wabo yagiyeyo yasubiye umuhanda kugira ngo turebe ko twakongera tukawutunga mu bice bitandukanye imihanda nyabagendwa yagiye ikorwa hakoreshejwe uburyo bwa VUP usanga ihita yangirika bamwe bakavuga ko ikibitera ari uko babayikora babiganjemo abageze mu zabukuru ndetse batagifite akabaraga akaba ari nayo mpamvu iyi mihanda usanga idakomeye Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Nyagatare.